Ese nkuzanira iki? Iki giseke. Nta kintu ushaka? Oya, ndacyameze neza ndetse. Ah. Urakindanira mu kanya. Uraseka. Ikintu mba numva ikintu nkeneye noneho atari ikintu cyo kunywa pe. Nese ukeneye iki? Urashaka umugabo? Shaka ikemba, urumva bitari byaza neza pe, ntabwo nyine ndamushaka. Ariko se bizaza ryari ku myaka? Ariko nana, imyaka ufite waba uyibuka? Ndayizi cyane. None gute se umbwira ngo tinda kuruta? Nyine uranduta. Ariko ubu ndetse. Nese kubera icyo uvuga ngo iyo nta mugabo? murumuna wanjye yubatse neza, nanjye mba numva nezerewe umutima wanjye. Umunezero z'urugo rwanjye n'urwawe. Cyane, si uri murumuna wanjye, amaraso yanjye, uri kumva? Iyo wubatse neza rero mba numva nezerewe njye rero ubu ndetse. Ese ufiteho ikibazo? Ukuri ko Imana agifite. Eh, uba naragumiwe se? Ego, waragumiwe se gusa ko ahubwo wabaye intuzi, wabaye wuguma. Urarwaye wowe, njye ntabwo nagumiwe, inshuti yanjye. Yakubujije. Njye ntabwo nagumiwe, ndaho ngaho ndacyagerageza. Umva nkubwire, inshuti yanjye, muvandimwe, twasangiye ibere, dusangiye amaraso, dusangiye inkomoko, dusangiye ababyeyi, twasangiye akabisi n'agahiye, inshuti yanjye, mwene data, mwene mama. Umva mwibwire, dukeneye umwuzukuru pe, njye nkeneye Ese kwitwa wa Anne. Ese wowe bite byawe, ntabwo ufite umugabo? Njyewe se niba umugabo wanjye ni uwawe, abana banjye se ni abawe. Icyo mvuga, abana bawe ni abuzukuru ba mama. Nawe ukeneye Njyewe abawe wayindetse. Shiri, none se Se njye wabaye yabyaye. Akuma noneho niwo muntu uzatuma nsa nirukanka, wambare. Uze kuki najya ukandika. Numva ufite igiti ako sha barakoroze. Eh, Njyewe cyangwa ndashaka nkubwire, baranduza, njye ndashaka kujya gutekereza kukuvuza cyangwa se mo kimwe nkakujyana mu rusengero bakagusengera, kuko ufite ariko bavuga amapepo, ufite amapepo. Kabisa. Nanjye kujya netse ko bandoze, ariko kandi nkumva ntabwo ari ibintu bicishikaje n'ukuri keke. Ahubwo se ubwo ni gute ku myaka ufite, nana, udashishikajwe n'umugabo ushaje? Ese urabizi ko utangiye kuzana iminkanyari? Uzi iminkanyari utangiye kuzana ku kibuno, mu gahanga, mu matama, mu Ikibuno cyawe kizi mugongo? gute wowe? Ikibuno nakiyoberwa, ikibuno cya mukuru wanjye ntabwo nkizi. Ukizi kera, ntabwo ukizi Ah, ubu. ba, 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 Kunyumvira we. Umva rero nkubwire keke, njye ntabwo ndi muri abakobwa bumva ko umugabo ari priorité, ngo success ya mbere ku mukobwa ngo ni umugabo. Ni iki se ashaka? Ntabwo ari njyewe. Ikiri priorité kuri we ni iki? Ikiri priorité ni ukugira ubuzima bwiza. Ubuzima bwiza bugira gusa udafite umuryango se? Aho uzi ikintu, ariko se we kamaze umuryango, simufite, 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 simfite mama. Ufite iki? Mfite wowe, mfite mama. Njyewe rega Muri buriya umuryango wanjye. Njyewe buriya rega ntuntindeho, njyewe uzi neza yuko ubu ngubu ushobora kumpamagara urwaye umeze nabi, nkakubwira ati njyewe ndi bize, ndi mu kazi. Yego, Ariko uramutse wabibwira? Eh, cyane kabisa, njyewe urumva nasiba akazi Abavandimwe kanjye. bari abakeye. Noneho ushobora ariko umugabo wawe, ego ko mana, n'akazi yagasezera. Chéri wanjye, ibaze nimba mbwira ko ufite akazi N'umwana ni mwene wawe. mama, nibaze umuntu twahuye dukuze twese ngo Uriya n'umugabo wawe rega wari urubavu rwe. Sawa rero, cyangwa cyo umva wicare utuze, njye nta mugabo nkeneye uyu munsi cyangwa ejo. Umugabo wanjye nzumva ubwo nyine, ubwo Imana ni Imana nyine izashyiramo imbaraga, ko njye imbaraga zarashize. Ese ndeka nkwibwire. Mbwira. Wenda by'umugabo da, ushobora kuba utamukeneye, wabonye byinshi cyangwa wumvise byinshi, wabanye na benshi. Narabibonye pe, Sibyo? nabonye ingo zisenyuka, nabonye abantu babaye njyewe. Ariko si ingo zasenyutse n'izawe. Shabu ndetse pe keke, ndetse we ndacyafite byinshi byo gutekereza mbu ndetse iyubakire mwana wa mama, mwifuriza ibyiza gusa ewana. Ese ubona ntabayeho neza? Cyane None. pe, kandi ni ukuri ndishimye kwe ukuntu ubayeho, ariko njyewe ndetse. None reka nkwibwirire. Mbwira. Mfite igitekerezo. Kagira inkuru. N'ubundi ko kubaka utabishaka, utanabishoboye, sinzi ko wanabishobora nshingiye ku Nabishobora, ukuntu nkuzi. kuki njye nabishobora? Uzi ko wabishoboye nkuruta, kuki njye ntabishobora? Ariko Ako uri ntabwo mbishaka. umufungamutwe. Ako Ntabwo ushobotse. Oya, ntabwo mbishaka. Nanirega. Ngambwira. Ntabwo ushobotse. Mbwira. Ntabwo Nkumve. byakunda. Mbwira nkumve. Mva nkwibwira ikintu ugiye kubwira. Oya, wazagushingurana ikara. Njye ngiye kuguha pasi. Pasi yishyize? Y'umugabo. Umugabo ukora iki? Ugutera inda. Ninde muntu wandogeye? Ninde wandogeye mwene mama? Wabaye iki uyu mwana we? Uzi ko nzatuma ubwo nirukanka? Ngiye kugukubita ikintu cyitwa pase y'umugabo kandi wizeye. Si ujya uvuga ngo uratinya, ugatinya ba runaka, ugatinya ba runaka, ngo ngo se ngo uriya ngaramutse abyaye, ngo aramutse nenda, ngo ntagire inshingano, ngo uriya ngo ntabyiteho, ngo uriya ngo akambabaza, ngo uriya. Ngiye kuguterera pase y'umugabo nizeye wakubyarira umwana, akamwitaho, akamurera, Keretse ari akamuba umugabo hafi. ufite amafaranga wenda. Gusa amafaranga Nabyarira Gusa shaka. amafaranga niyo atera Ubu inda. ngubu nategereje iminsi yose nkajya kubyara umugabo w'umukene se, ngo bigende bite? Amafaranga niyo Umwana atera ajya inda. gukora kuri Green Hills, nabona uwo mugabo unera iyo nda w'umubosi, ntabwo bizakunda. Ndetse nicyo kikwisha, nicyo gituma isazire. Ako ndashaje shaka. Aho Sinshaje shaje. Reba. Iyi ni iminkanyari. Nari Wagiye. ngambwira ko sasanga ari asanga ari nk'umuntu wa danger ugiye Nyine kumva. mubwire. Ubundi ko twasangiye ibere, Yasangiye byose kabisa. tugasangira ku isahani imwe. Tukabyara, tukava ku mubyeyi umwe, tukanyura mu ngobyi. Ariko ubwo ni ingobyi imwe ra? Baduhetse mu ngobyi zimwe. Ingobyi zimwe baziduhetsemo. Twavuye ku mubyeyi umwe n'umupapa umwe. Ibintu byose si amasano, si amasano agenda agaruka. Ubundi waretse no muri tujye kure y'isano n'igihango twagiranye. Ngewe nkakwikubitira umugabo witwa Rugaba akakunterera inda. Ariko n'ishyano ryacitse umurizo muki muko. Akakunkubitira inda. Rugaba ntahusha, ni rimwe gusa. Bashaka kuri muriganira nyine, nawe warasaze wowe. Binakunze we yahita agukubitamo batatu niba ubashaka, kuko afite ukuntu abikora, ni Ese uri technique. muzima? Arihari. Umwana wacu bamuroze. Ntabwo bandoze. Umwite umugabo wawe nterinde dusangire n'umugabo. None ko Ubwo se twasangiye. wacu bapfana iki? Ni abavandimwe. Ayiwe sha, mwana wa mama bakuru none naho ngaho ugeze. Reka none ndaguhangayikiye. Ndaguhangayikiye. Nyine umuhangayikiye kuri level yo kumereza umugabo wawe se? Cyane. None se bitwaye Uzi iki? ko wasaze. Ese none reka maze nkubaze: Rugaba aramutse aguteye inda, urumva, mukabyarana, mukabyara umwana, umwana uratekereza neza ko ntamukunda? Yaba ari umuvandimwe w'abana banjye, ariko noneho none baba ari abavandimwe mu masano, none hari n'abavandimwe gutya bavukana bahuje umubyeyi w'umupapa. Niko ukuntu byaba ari byiza. Ayiwe. Rugaba yabasha kubitaho, ndaguhamiriza ukuri yuko Umwana w'umukobwa, uzi ko ahubwo sitone wasaze. Nkubwire, Rugaba ukuntu yita ku bana banjye n'umuryango we, akunda famille ye, ntabwo ananirwa gukunda umwana wawe do. Ariko ndebera. Kandi Ariko mbara ndakubabaje. undebere iyo foto ndi mu buriri bumwe na beau-frère. Ayiga Mana we, Yesu Kristo! Bitwaye iki se? Uzi ko uri umusazi? Niza kugira ngo ujye kwangara, ujye Kwangara se? Ntibwo kwangara. Ujye guterwa inda n'abanyonzi. Awe wewe nsuzugura abanyonzi kandi akuye umwana ateye ate? Cyangwa n'abantu Yewe, n'abantu banywa za uzi ko umaze sirupuri. kubona ko narakurambiye, ubona nyine ngo nta kintu, ngo nta kintu, ubona kintu nyimaze. Ntacyo. Eh? Neza, uzasiga inkuru ki ku musozi? Ese ngiye kujya he ko wagira ngo ugiye kunyica wowe? Bite bya wundi? Neza, uzatura nk'umusozi nana, ntuzapfa. Ariko ntabwo ari umunsi cyangwa ejo, ibyanjye Imana irabizi. Ariko ibintu byo kumwe ngo yewe umumama arabizi ko yabyaye umusazi. Ahubwo mama arabizi ko yabyaye intwari. Intwari yihe se mama? Intwari Ushaka gucungura y'umukobwa. Famille, ushaka kuncungura, wigize intwari igiye gutanga. Ni ubwa mbere mu mateka y'u Rwanda Ahubwo nta bintu. Kuva nakwitwa njyewe, ni ubwa mbere numvishe umugore usheta umugabo we. Ngaho da! Niba utabishaka byihorera, umugabo wanjye ndamwigomana. Yewe, ushaka kugumana umugabo wawe, gumana umugabo wawe, inshuti yanjye. Ntuzavuge ngo ntacyo nakumariye. Sha, yewe, warukoze kugumanira umugabo wawe. Mwana wa mama, wiyubakire, wubake neza, utazasanga Yesu. Ariko mbuze icyo mvuga. Ese warukomeje? Ese warukomeje? Ikigoryi. Warukomeje wowe? Igicucu. Warukomeje nyine wowe? Wowe muzima utari igicucu, warukomeje? Ushaka kunyera umugabo? Mbwira no mbikugire. Ese ko maze mubaze muko, urabizi neza ko umugabo waramutse aje nk'iwanjye, aramutse aje, ibyo ngibyo ushaka kuvuga, umugabo wawe uramumpaye, uramumpashe, uwo mugabo urabizi ko aje yagaruka iwawe? Wambwiye se nkanabaherekeza? Bakuruzi wowe, ufite ikibazo wowe. Uyu mwana ni muzima? Ngere urampangayikishije mwana. Ceceka aho Ariko se ngaho. uguze imyaka ugize? Iyi myaka irakureba, niwowe uyifite iyo Oya, myaka. noneho tuve ku myaka. Ikintu kibabaje, nta n'igitekerezo ufite cyo gushaka. Ibyo ntabwo bikureba. Nta nubwo bigushishikaje. Icyo nari nkubajije, umugabo yaramutse aje agakamira iwanjye ntagaruke iwawe, byagenda bite? Ubu kandi atangiye kunjajinga. Ahubwo se kwama Ngo sister, ngo ni umwana mubi, ngo sister, ngo yantwariye umugabo kandi ari we wamunshete. Eh? Rugaba ntiyagume iwawe. Yego, ubizi ko Ntabwo akunda abagore bameze nkawe. Yego ye, hanyuma se kuri kumuma kandi atabakunda? Ibisazi. Kuri kumuma kandi atabakunda, abagore bameze Oya. nkawe. Ndagira ngo agutere inda gusa. Ariko iki ni kizima, ubundi wasaze wowe, wagira ngo ngiye kujya muri hani menopause, niba ari ibiki. Neza, utayijyamo usigaje ingasi, usigaje nk'imyaka 5 Usigaye gusa. umenyera wowe. Ugahita Usigaye ucura. umenyera. Ugacura utarabyara. Mba ngewe ikintu cyo kubona mba misingira n'icyaka kubera ko uramvugishije. Mbega umwana akurumuse, wenda gusengera ko nuko amasengesho wowe. Ndagutiza umugabo agukubita Nawe nshaka umugabo inda. agumane. Umva, bane. Mu bagabo buzuye i Kigali yo, ubu urarebye usanga ugomba kumuha. Nari byihorere. Basi Okay, undi ntari bireke, byihorere. Nganza icyo ninywera. Ntacyo, muzajya ukizanira. Urantuma warambyaye, ngenda kuruta mwana. Ubu ngubu ngiye mfite abana, ntabwo ngiye wantuma. Ngiye kuba mfite abana ku myaka yawe nta kintu buvuze. Ngenda kuruta kuko ngiye Cyane. mfite urugo, mfite n'umugabo n'abana. Ubu wewe zero. Ubanza n'icyo kunywa se? Ntacyo nzana pe. Aha ni iwawe? Iwanjye nyine, genda ujye kubyizanira cyangwa ubireke. Bahaye ruza firigo iba ntawe. Wanze kunywa kiriya, genda icyo kunywa, genda icyo kunywa keke, genda. Korana nabo tuzahanga, twahanganye turabana, n'ubu uracyahangana. Nigeze ku munsi kugisuzuma kandi nkuruta. Ntabwo undusha ikiza, nkurusha umugabo, Uramaze, nkurusha abana, uramaze. nkurusha seve. Uramaze, uramaze. Genda ujye kuzana Kugira icyo ngo kunywa. Ntabwo kugira ngo kuri njyewe kugira ngo kuzana icyo kunywa. Gira vuba vuba dore uramvugishije. Winyabyaje mwana. Hore se wicaye nabi, ngagenda. Shana, kankubahe pe, kankubahe. Yubaha sha mwene nyoko, ndakuruta, ndakuruta. Ariko nana. Ndakumva cyane, ndakumva cyane keke. Uzabyicuza. Ibiki? Ibyo ngibyo nkubwira ntubyumve. Oya, ndagushimira urakoze, ariko wapi. Ariko si intoki kavuze rugaba ukuntu yitarukije, ariko buriya nagira nagerageza, si byakunda, ariko nagerageza nkareba ibyo ari byo. Rugaba. Bite se? Ese Rugaba, uri gutyo ubunsuhuze? Ça va, oui. Amakuru se? Ni bon. Biragenda. Biragenda kabisa. Biragutinze cyane. Watinda gute ugiye kwitaba mukuru w'umugore wawe? Bimeze bite se boss? Sha, ni ukuri ndashima Imana, wese bite? Nanjye meze neza. Biragenda. Tuwekeze iki? Ah, pineapple. Pineapple. Koshe. Wicaye wenyine. Nicaye njyenyine? Sibyo, nicaye nande? Nanjye kurindira wowe. Numvaga wicaranye nk'umuntu. Niwe date yanjye y'uyu munsi. Yega yega, iyi ngiyi iraguhombeye kabisa. Ndumva kandi. Mu rugo se mumeze mute? Tumeze bon. Biragenda. Tumeze neza. Tuba twasherwa kudusura. Oya sha, ntabwo nabanza, ni bimwe by'i Kigali byo kwihugiraho. Kuri ryari mu yambwiye ngo uraherukara? Iyi ngenzi udahari. Ese kubura wagiye wowe? Sha, si iby'abagabo. Iby'abagabo ntabwo biba byoroshye. Epeti, iyo wafunguye fanta ntabwo umufuniko wuta ku bakiriya. Akoze nawe. Cheers. Andi makuru se? Sha, bo kabisa. Tumaze cyane kuri nanjye ndashima Imana ameze neza. Ntacyo mbaye. Uziko ari ubwa mbere kuva nazi iwanyu umpamagaye umbwira ko nshaka. Ariko se gushaka kumva ari ikibazo? Umugabo wacu. Umugabo wanyu we nande? Umugabo w'umuryango wacu. Umugabo Yego w'umwana wacu, w'umuryango. oya. Ibyo byari ibya kera. Umva mubwire, iyo wanshakiye murumuna wanjye, uri umugabo wacu. Yewe, muri ko bavuga mu isaha. Muramu wanjye. Ndi Ariko muramu kumva wawe. imisoro tuba dufitanye bya hafi cyane. Muramu, ariko ni muramu wawe ra? Yego. Si muramu se? Muramu wanjye. Urumva rero uri uwacu kabisa. Buriya mu Mutara, iyo mu Mutara iwacu, iyo nk'urugero, iyo nashakanye n'umugabo. Umugabo wanjye wenda wanjye akaba yakitaba Imana. Bahita bamuha mukuru cyangwa nyina. Ariko si cyo honyine, ni ahantu hose birashoboka. None se nyine urumva utari umugabo Akoze wacu? itegeko. Ntabwo nyine urumva ko bikunda. Bane wabangura n'umugabo wacu nyine kuko yarongoye iwanyu. Ariko aba yemerewe umugore umwe muri uwo muryango. Nose ubu musanze kuri murumuna wanyu cyangwa ubu ngubu hari ikintu nakubwira bikagira icyo bitanga, ntibishoboka. Ntacyo byatanga, ariko nyine iwacu mu magambo make. Ese kuri kubyanga Ruga? Ntabwo mbyanze, se njye nabihakanye, ndi uwanyu. Urimo urabihakana cyane kandi uri uwacu. Mbwira se byifashe bite? Ni sawa. Numva nyine nshaka ko tuganira. Kabisa. Kwitabye. Nari nkumbuye kurya ku mafaranga ya muramu. Nanjye Cyangwa muramu umugore. wawe? Ntabwo nzi iryo sano ryo kuri Y'umugore wawe. Ugura umugore wanjye. Umugore wawe. Umugore wanjye. Umugore wanjye ariko udakorwaho. Ariko ngende umugore wawe Rugaba. Ndi mukuru umugore wawe. Ariko urumva ko ari njye mugore mukuru. Aya? Ah, gusa nibyo. Oya, Si ntabwo kuri ari byo. makuru mvuta utarimo uranyikoza. Ntabwo ndi kwamba, ariko uzuba ngo nkwigishe Ikinyarwanda tumenye amasano, nubwo nanjye byancanze. Mukuru w'umugore wawe ashobora kuba ari umugore wawe. Wari umugore wawe. Yeah. So rero urumva ko umugore wawe. Ariko ibintu biranshimishije kubona untekerejeho kabisa. Kambwira bo free dusangire fanta. En tout cas, vraiment mimi nafurahi Nanjye sana. Numvaga byanshimisha gusangira nawe agafanta. Ubu rero nje nzi ko uri nk'umuntu muri kumwe. Umuntu se umeze Kino gute? gitipe, gusa ubundi nanambwira ubu nta kintu tubwira. Se burya ngo mbabwire iki? Hmm? Nicyo ushaka ko mbabwira? Nyine bimeze bite? Ibikize. Reka man, twese amakoti agiye gusazira mu garde-robe. Ah, sha, ahubwo azasaza inshuro 1000 pe, kubera ko Na n'ubu se? Na n'ubu cyane. Ariko njyewe nta nubwo nshaka gushyira mu pressure, buri wese agira igihe cye. Nta nubwo mu isi twese tuzahava twararongoye, hari igihe tuzataha bamwe baba barashatse, abandi batarashaka. Erega ariko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo gushaka ni byiza, ariko bikarushaho kuba byiza Ibyo ni cyane. Pawulo wabivuze, wenda yarahiriwe cyangwa biranga. Si Pawulo wabyanditse? Ubona byaramugoye, ariko ngiye kuri njye gushaka ni byiza. Oya, ni 100%. byiza sha, ni byiza kugira Gushaka umugabo, ni ni byiza. byiza. Ariko nyine nta pressure. Urumva umuntu ugeze mu myaka nk'iyi ngiyi yacu, urabona kubona nka murumuna wanjye yarashatse, njye nkaba ntarashaka, ntabwo pressure yabura ku bantu. Uri kumva nanjye kandi hari nk'igihe nshobora kwicara rwose nkumva ndihebye pe. Oya, Ntabwo ntibikajya byabura gupfa. Umunsi ko ashobora no nk'umuntu. gupfa mbere yawe kandi ariwe wavutse nyuma. Ntabwo byabura nk'umuntu, ariko n'abantu we yaba basi yaba anagiye. Dore ikibazo ni rumaze abantu, amagambo y'abantu, bite nk'uko nje nkubwira ngo Shanga. bite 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 bite. Niyo yaba atari amagambo y'abantu, nawe ubwawe wicaye ukibwiza ukuri. Biraryana. Biraryana. Ni kuvuga uti: "Ariko man, bigenda bitese?" Gira vuba nyine utwihere inzoga None twimare. Sinagira nose ndirongora ruga. None tegereza rero. Sharubwa nyine ubwo, keretse ahubwo n'ubwo amapasi. Nta pasi ngira. None si ubwo ndarongorwa Ndi nanjye? umuhungu umwe iwacu, ibintu by'amapasi sinjya nanabyemera. Ubwo rero ugira ngo nyime pasi pisi utabyemera? Ntabwo mbyemera. Kuri njyewe umuranga biriya nibyo bikorwa n'ababyeyi, ntabwo nyiramenya Ni ibya umugabo kera. ugukwiriye. Cyakora muguyeho umuzima w'imfura ufite uburere Wahita umwumva. Kuregura umukobwa mwiza. Sharuga rero njya numva ngo urasenga, nawe ujya unsengera pe, ko njye ntanihebye no gusenga nsigaye naracitse intege. Oya, ntugacike intege na nawe. Nacitse intege pe, ariko buriya bizakunda. Sha rero buriya rugaba, rero numvaga nanakwikumbuye niko twisangirira, tukiganirira, nkananyiha lift tukanahana nyine. Numva nkwikumburiye sharuga, wajya umbabarira basi nzajya muri kujya. Inkumbura shanda iwanyu kora aha. Mbese ibintu byose urabyumvishe? Eh? Wagiye umbabarira basi ukajya ushaka umwanya, niyo wari iminota nk'itanu, basi ukampamagara. Ntabwo njya nguhamagara. Ruga rimwe mu mwaka. Ubu ngubu hashira n'umunsi unakwandikiye. Wiki? Wenda call si cyane, ariko kuri WhatsApp. Ruga rero kuri WhatsApp ntabwo hari ukuntu ushaka kumva ijwi ry'umuntu. Ushobora kugira ngo nzaguhamagara. Okay. Nyine nkajya mwumva. Nzaguhamagara kabisa ngo yewe n'iyanjye n'ibiyazimye nkoreshe n'iya murumuna wawe. Ndagushimiye. Ndagushimiye. Ibyo nibyo nashakaga, twisangire, tuganire, numva mukumbuye cyane. Urukumbuzira wari unkumbuye gusa. Ah mwana, wigisha amatsiko, mbwira ikintu washakiraga. Rugaruka uko nari kandi numvaga nyine ntaza kugira ngo duhurire mu rugo, numvaga kuba tuba turi kumwe njye nawe twenyine aribyo byanshimisha. Si gukumva ntabwo mbyemerewe? Urabyemerewe, of None course. se. Urakumbuye mwene wanyu se wakumburanye? None se nyine uri umugabo wacu nk'uko nabivuze, sibyo se? Sawa, tumwe. Cheers. Injira. No. Se ni It is. ni byiza. Uyu muti wawe nayizanye, siko warembye wa ko nta muntu ufite se? Iwe. Pole sana kabisa. Ese wahamagara kabisa akazi tukujya kwa muganga? Oya, nta kibazo, ikibazo. Kuki utamubwiye se wenda aza gutwara ukatugeza ko mva mu kazi? Sharuga nta kibazo, yego turi kumwe nta kibazo njye nawe. Sharuga, hari ikintu kiri kuza kikamfata hano mu mugongo, ariko kiraje, Rugaba, nkandiye, Rugaba we. Eh, hano. Hano yigo, ahangaha mfashe, Rugaba we. Si Rugaba, umusore akandisha umusego kuko wakandishije intoki, Rugaba, ayiwe, Rugaba we. Gutya. Ayiwe, igo, ayiwe, ndi kubabara we, ayiwe. Umwana waretse kugera kwa muganga. Nta kibazo, ndaza gukira. Cyagiye. Ndi kumva Rugano mu matako, Rugaba, Rugaba, nkandiye, Rugaba. Hano. Yego. Ayiwe mama. Rugaba, nkandiye. None ngiye guhamagara tujyane kwa muganga. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Yego, cyo kuzamuka hano. Gutya? Yego. Rugaba we, Rugaba. Ndi kubabara we. Mama, nusunabaye. Awe. Sinuretse baguha n'imiti bamuhaye kwa muganga, ukareba ko ari ikintu yagufasha. Ruga, ahubwo nkandira, komeza unkandire, komeza unkandire, Ruga. Oh. Yego. Sharuga, sinzi ibintu birimo biramfata pe, kandi birimo birambabaza cyane. Ni ibinya se n'ibiki? Bimeze nka bya bintu bifata mu maguru. Cyangwa ni amahembe? Amahembe isa avuye, Ruga. Awe. Sure. Yewe, yewe, ndababara. Sharuga, nawe ahubwo ushobora gukandira. Njye sinzi gukanda da, urambabarira. Ruga, nuko bakanda, Ruga, nuko bakanda, ukanda nka gutya, Ruga, nkandi, Ruga we. Ngo tujye kwa muganga. Nta kibazo, Ruga, uzi kumera neza. Telefone yanjye nayitaye hanze, nayitaye mu modoka saa 3 z'ijoro. Nta kibazo, Ruga. Ese Ruga? Reka nkujyane kwa muganga rero. Oya, ariko Ruga, ese wanzaniye imiti? Nza kunywa imiti, ndahita nyine, nta kibazo. Nase ubundi ndore bukurwaza, ubwo ruguma hano mu nzu wenyine, nta muntu muri kumwe, cyangwa uze ngo utware mu rugo, urwarire mu rugo? Sharuga, nta kibazo rega, ndi umuntu mukuru. Umuntu mukuru uba Ayiwe, Rugaba we, mugongo, Rugaba, hano, Rugaba, mu mbavu wankandiye, Ruga, ayiwe, Rugaba. Dore nagukandiye, none ngiye kugutwara ku mbaraga. Oya, oya. Ni ukuri ndagutwara ku muntu, sindakomeza gutyo umuntu uramutse upfiriye hano. Gutyo, Ruga, ah, gutyo, yego, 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 gutyo, yego, gutyo, twumva ari byiza. Awe, Yesu. Yego, Ruga, yego, gutyo, Ruga, awe, yego, gutyo. Zishobora gutya rero, fata gutya. Oya, nkandira, ayiwe, Ruga, yego, ndi kumva gutya ari na hano, Ruga, na hano, yego, Ruga. Uze ibintu warwaye ni ibiki? Ni ibicumucumu, ni ibiki? Ntabwo mbizi we. Cyangwa ibitega? Ruga we, ndi kumva gutya ari byiza, yego, gutyo, yego, Ruga. We, Ruga, Ruga. Ntagiye kugutwara kwa muganga nuko ufite Ruga, nta urashyushye. kibazo. Uzi uko wabizi byose. Nta kibazo, Ruga, nta kibazo. Ariko nawe wari umeze neza. Uzi neza, sinamera neza gute mbona umuntu urwaye gutya? Ese Ruga, bagushyiraho ibirenge? Urwaye amaguru se? Ndi kumva nyine narushye guhina amaguru. Rambura hano inyuma rero. Ese Ruga, bagushyira, Ruga, nawe rero ntabwo washobora kurwaza umuntu. Sha, iyo si impano yanjye rwose. Njye wahamagaye mwene nyoko, ubundi akaza akakurwaza. Namuhamagaye, agiye kuza, nta kibazo. Zana telefone yawe. Namuhamagaye, Ruga, namuhamagaye, araje. Uy, ariko ubwo uje, Ruga, ndi kumva nyine bitangiye koroha. Gira rero unywe iyo miti. Ndayinywa mu kanya, nta kibazo. Ikibazo, ndayinywa mu kanya, Ruga. Nonese Ruga, mbwira, ndumva narushye kuryama hano. Sha, urarembye kandi bihagazeho. Ruga, oya, ntacyo. Nonese Ruga, wanjyanye mu cyumba? Wanjyanye mu cyumba? Ntabwo ubasha kugenda se? Oya, ntabwo nabasha kwigezayo, Ruga, mbabarira untware mu cyumba. Sinareke. N'amaguru gato. Ruga, wamfashije kuyahina, Ruga we. Awe, awe. Ruga we. Haguruka nkwereke rero. Ruga, ngwino nyine hano ndebe. Hanyuma nguke. Ruga, gira gakeya. Twagira ngo Ruga, Ruga, wongera unkandira mu mugongo. Eh? Wongera unkandira mu mugongo. Ukoze n'ibiki? Ubwo ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Gutya. Mbara inkweto. Icyumba cye kiba hese, wicaye. Haguruka rero. Ntabwo mfite imbaraga zigenda. Yego, yego. Genda neza utagwa. Shaka ikenda ukumva nezerewe umutima wanjye we, numva nshyushye, numva Unejejwe n'iki? Ibyishimo birandenze, ndi kumva niba ndi bujye mu rusengero gutura ituro ry'ishimwe, niba ndi nusabwa urangurira iki? Kiki? Urampemba iki? Wakoze iki? Mufite ibisitori bishyushye. Bimbwire nyine. Ntabwo nabikubwira gutyo gusa. Kubera Urabanza ushaka nk'ikintu umereza, shaka ikeza isitori ziragurishwa we, ndanezerewe. Ugomba kwishimira nanjye rega. Ngeze ndishima ntazi icyo nishimira. Yego, iyo ubonye mukuru wawe yishimye, nitazi ikintu cyamushimisha ugomba kwishimana nawe. Wabonye umugabo? Oya, njye undi mugabo abizi, si we n'abagabo. Uko uyu mwana n'abagabo undi afite ikihe kibazo? Ko wamubonye njye wandetse. Ngambwira ari ikintu cyagushimishije. Njye mbanza kubanza, mba ngomba kubanza kubaza icyo kintu rega kugira ngo ubu noneho ndi no kumva, ndi kumva nshyushye hano, ndi kumva habaye hatoya, sinzi ibintu bihanuka. Nabyo ndi kumva ukuntu biri kunuka. Cyane amavuta wisize keke. Njye mwene rudahusha. Mfite n'agaseseme. Nanazi ukuntu bimeze. Ariko amavuta usigaye wahinduye amavuta? Njyewe? Yawe. Amavuta namye nisiga niyo nkisiga. Nese ni ibiki biri kukunukira? Narwaye inzoka. Ndakubeshya shira wanjye, umva. Guess what? Njyewe ndatwite. Nana, nibyo ibintu urimo kumbwira koko nibyo? Nibyo. Nana, uratwite? Finally. Ego bana Bikira Mariya. Finally umugabo araje aranshoboye anteye inda. Ngwiki? Njye ndi kumva hano habaye hatoya, ndashyushye. Nana, mbabarira umbwire reka. Nana, ushobora kumbaza ngo natwariye iki? Ujya uretse. Mbere yuko utwarira se njye nanabyemeye ko utwite ahubwo. Njye ndashaka kumenya mbwiza ukuri. Tujye kwa muganga urebe ndatwite. Asa Nana wambwije. Keke ndatwite, ariko si nkubwiza ukuri ndatwite. Ndatwite finally. Ndatwite cyane. Ntabwo nshobora kuba ntwite. Se banza unambaze ngo watwara iki basi. Oya, ntabwo nkubaza icyo watwariye Nana, utarabwumvira ko utwite. Njye mwereza ibimenyetso. Nkeneye. Ushaka ibimenyetso? Yego, nkeneye ibimenyetso. By'iki se? By'uko utwite. Mfite iseseme. Iseseme se, iseseme. Amavuta wisize arimo aranukira. Icyo kimenyetso umuhaye. Nana, mara mbarungize ukuri. Ndatwite. Ako si uyu mukobwa yabaye ateye. Ndatwite cyane. Umugabo yarandebye aranyitegereza ahita avuga ati umukobwa ngomba kumutemba. Uri gukina nani? Minsi iri imbere nzaba mfite ububebe. Se ushaka kwitwa anti se? Mama akagira umunsi uvuye kuri njyewe. Simbibakoreye, ubwo namwe ni mu mpembe. Wenda muzangaye umugabo, muzangaye ko ntarashatse umugabo, ariko umwana wenda muzanye kabisa. Nana, ko waba ukoze akantu karenze? Ariko ngiye ntabwo mbaho. Ndarenze. Kike ngiye ndarenze. Ubu uratwite mwana yanjye. Mwana wanjye. Mwana nzabasha n'ibyare. Ngiye kwitwa umu anti w'umuntu. Umu anti w'umwana wanjye sheri, kandi ugomba kunkundira umwana nk'uwabyina warabinsezeranyije, umva pressure wanshyizeho yo kubyara wa mukobwa we, umwana wanjye. Ugomba kumfata nk'umwana wawe. Uko wanshyizeho pressure. Njya kuvuga ngo nzapfa ngo bazampambanika uzabaze. Nana, nkwizere. Keke ndatwite. Nkwizere? Cyane nyizera. Félicitations. Murakoze cyane. Ushaka iki rero? Ugomba kujya nyine mbwira ikintu ushaka. Ushaka iki nyine? Uretse manze nkubwire. Ugomba kujya umfata nk'umubyeyi utwite, nizera ngo utuma ahantu ugenda direct bityo bituma mvuga kabiri. Sibyo? Mbwira ikintu ushaka. Ndacyameze neza mvuye iwacu. Oya, mbwira ikintu ushaka. Umugabo wanjye bayanyitayeho, noneho shenda irankoroga, murumva nshakira umugabo wanjye buri kanya. Rero umugabo wanjye bayanyitayeho yamaye keso rero. I'm okay. Ako se umugabo ushaka waguhangaye n'uwaheye. Umugabo yarampangaye, ndavuga ati muko njye gucishije bugufi akira ino ndabo yintwaje. Nde se waguteye inda? None umugabo wamukubwiye, wakumirwa. Ariko nyine ni umugabo wanteye inda. Mufombore, mufombore. Nyine. Nyine mugerageze umufombore. Nyine ntabyo gufombora shamba, mvana muri tomba, mvana muri nuze, muri Ariko betting. Ariko uranezerewe ku bwanjye. Cyane, umva ntabwo. Wishimye. Okay, njyewe cyo kuzangira défaut imwe, iyo nishimye amarangamutima, urabizi, ntabwo nzi Bijya gusara mu wera ngo nda. nsare. Njyewe buriya ndi Ushimiramo bwiherere, imbere. ndi bwiherere nk'ahantu mfukame, ndire, Ugomba nsenge, kuba warize, nshime Imana. ugomba kuba warize, Oya, ibyo kurira wapfukamye, shangura wigaraguye hasi kugira ngo mbone ko wishimiye umwana wanjye reka. Ndamwishimiye, nuko nishimana na Rero, ahubwo nyibwirira uwo mugabo waguteye inda. Umugabo wanteye inda ni Rugaba. Kuki? Inama wambwiye zarakoze wowe. Rugaba niwe wanteye inda. Noneho ushaka iki? Uva nkubwire ibintu byambayeho. Inda yarankoroze, nsigara numva nshaka Rugaba buri kanya, Nyine buri buretse kanya. Buretse gato, genda gake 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 gake. Ngo ninde waguteye inda? Kuki? Ninde waguteye inda? Ni Rugaba. Rugaba umugabo wanjye? Umugabo wawe nyine. Sinaguswe wongeraga iyo nama wowe. Yaguteye inda mu ruhe rwego? Ngaho wayagise kandi madamu. Hey, Mbese ntabwo ari inama hey. zawe? Ariko bana Bikira Si Mariya wowe mumpaye? Oya. Ngaho. Nana, twumvikane, twubahane, genda gake. Si ngo wishimye? Ibintu byose niwe wabimbwiye, niwe wambwiye ngo nimfate Rugaba ntere inda, ngo abana umwana wanjye azaba uwawe. None se bigenze bite? Ntabwo Nana, wishimye? Nana. Ndi kukumva. Nana, nana, nana. Ndi Mbabarira. kukumva, Iyo mwene mikino yawe mama. yireke sha, ntukayikine, ntukayikine, ntukayikina ku mugabo w'umuntu. Ehehe. Wow. He. Nyibwira umuntu aguteye Umugabo, inda. umugabo w'umuntu, umugabo wacu. Wawe nande? Wanjye nawe. Wawe nande? Wanjye nawe. Ahubwo Nyamutwite. wasaze, ufite ikibazo mu mutwe. Ese uri sérieux? Nyibwira umuntu waguteye inda, ibyo Rugaba Umuntu gusa. wanteye inda ni Rugaba. Ariko wasaze. Ntabwo nasize, ndi muzima, ndi muzima, ntabwo nasaze. Uranyita inda ya Rugaba. Shana na buriya rero kaze nkubwire, wa mwana w'umukobwa we, Umwana. hari ibintu badakinisha. Ibiki? Nk'ibiki Hari se? ibintu umuntu atajya akina nabyo. Ibiki nyine? Nk'uko uzi utakina n'umuriro, utakina n'umuriro cyangwa ukine n'umunwa w'ingona, niko utakina n'umugabo wanjye. Iyo mikino Uwo mugabo wawe niwe wamumpaye. Yego, Mana, Inshuti yanjye. Nana. Warambwiye ngo twasangiye buri kimwe, twasangiye ibere, dusangira ingobyi baduhetsemo, dusangiye mama na papa. Umugabo nawe ngo tugomba kumusangira. Izo nama zawe narazumvishe. So rero this is the result, siko bimeze? Nakubwiye ngo ufite ikibazo. Ibyo niko bimeze rero, umvange. Nana, nana, cyo reka dushyire ibintu ku murongo, dushyire. Ibiki se? Njyewe mbabara, umbwize ukuri, Rugaba niwe waguteye inda? Yego, Rugaba. Rugaba niwe waguteye inda? Yego. Muzanye hano yavuga ko ariwe waguteye inda? Niwe wanteye inda. Yabyemeza? Yego. Nana, reka imikino. Nana, njye Noneho nawe ikindi nana kintu uri gikomeye- umuvandimwe, nana. Ikindi kintu Mbabarira. gikomeye, naramutwariye, mba numva ariwe nshaka buri gihe. Mvana ibintu byo gutwarira. Turi abavandimwe, turavukana, duhuje ababyeyi. Nana, sinshaka gushwana n'umuvandimwe wanjye, sinshaka ko hagati yanjye nawe hazamo ikintu. Mbabarira, umbwize Utabitekereje kare ukuri. kose cyo kungirira Nana, inama. ni izina do, ariko uretse nkwereke zane rugabunda aza uza kubisobanura. Cyakoze abagore binjije babaho kabisa. Genda aho se mujyana he? Tugende unsobanurire abasore. Ariko se ntagusunika, icara aho ngaho unsobanurire. Ugira ni ibiki? Urankanga se? Urankanga hejuru y'iki? Hejuru y'iki? Ndashaka ko munsobanurira hagati yawe na n'uyu mukobwa na niki kiri hagati yanyu. Uraseka iki? Urabonye ndimo ndakina namwe, ndimo ndaseka namwe? Ntabwo nsetse. Rugaba, ndashaka ko unsobanurira ibyo uyu mukobwa ari kuvuga. Ibikize? Wamuteye inda, waryamanye na mukuru wanjye. Njye ndashaka ko munsobanurira, waryamanye na mukuru wanjye? Warinda wisiza gutyo? Ntabwo yose ari inama wangiriye, ntabwo ibyo Nana. wambwiye. Njyewe ubu ngubu ninkubwira ngo rya umuriro uzawurya, ninkubwira ngo miraside uzayimira. None urimo urakina buriya? Nari ndimo ndakina. Umva, njye ndashaka ko munsobanurira icyo kintu niba cya Rugaba niwe muntu uri buconfirme kino kintu, waryamanye na mukuru wanjye? Ntabwo si ibyo bintu muvuga, ni mwangurishije. Tukugurisha dute? Tukugurisha se ikihe gicuruzwa mu bicuruzwa? Si ibyo nanavuze ngo Ni nyine njye ndashaka ko unsobanurira, mbwira niba koko ari wowe wamuteye inda. Ni wowe wateye Nana inda? Ijambo ni rimwe, igisubizo ni Ariko se kimwe. ubu njyewe napima ko nateye umuntu inda? Njye mpima umuntu nateye inda? Ah, mwararyamye se basi? Byibuze mwararyamanye, ibyo urabyemera? Kuryamana se? Ruga, nsobanura, we waryamanye na Nana, mbwira njye, mumbwire mwe kumwe kunjijisha abantu. Ariko Mumbwire. nagusobanuriye. Urasobanura iki se? Mwararyamanye? Ruga, waryamanye na Nana? Ruga, waryamanye na Nana? Shimbabura byarakse. Waryamanye na mukuru? Ego Mana, ngo ngire nte? Nana, ndashaka kunsobanurira ibi bintu. Njye nakubwiye ibintu nikina, urangije uragenda ubishyira mu bikorwa. Si urakinaga? Narakinaga, nagishyize nk'utuba kujya umugabo wanjye. Winjize mu twanya ukabinseseka. Ruga, reka nze nkubwire rero Rugaba, niba koko ibi bintu byarabaye, Rugaba, ukaba wararyamanye na mukuru wanjye, Rugaba, waryamanye na Nana cyangwa urimo urankinisha? Mwararyamanye nyine, mwararyamanye. Rugaba, waryamanye na Nana? Mbwira ibi. Rugaba, waryamanye na Nana? Ndeka iki? Ndeka iki se? Nicare nkora iki? Nicare nkora iki? Washinze indaya mbi. Ntabwo nari nzi ko mu bana mama yabyayemo n'indaya. Uzi ko utagira ubwenge, uri igicucu umutwe. Urifata ukajya kuryamana n'umugabo wa murumuna wawe, nta n'isoni ufite, warangiza ukanatega akagutera Ari inda. njye ndi igicucu? Ninde kigoryi? Ninde mugore w'injiji? Injiji, njye ndi injiji? Uri iki se? Ndi injiji cyangwa injiji ni wowe yanze gushaka umugabo wayo, ikaba iri kwirirwa yirukanka ku bagabo ba murumuna wawe. Ari nde wabivuze? Ari nde Nta wabikoze? n'isoni. Ninde wabikoze? Ninde wabikoze? Njye ngize Ninde gutuma wangiriye kujya inama? kuryamana n'umugabo wanjye? Ninde wangiriye iyo nama? Nigeze nkujyana ku mugabo wanjye akakubwira ngo muryamane? Umuntu azajya avuga ibintu akira, ariko mugira ngo abarebe, arebe Ukira mu ni mitwe ibiki? yanyu. Wukira n'urugo rwawe wowe. Ruga, reka nze nkubwire. Ruga, umva. Ntabwo twaryamanye, ntabwo twaryamanye, ni ukuri ntabwo twaryamanye, ni prank. Njye umva. Mu izina ry'Imana ntabwo twaryamanye, ni ukuri Ruga, kw'Imana. reka nkubwire. Ntabwo singuriye, ntabwo nanatwite, ariko kubeshya. Ruga, njye hari ibintu mukinisha, hari ibintu mukinisha. Ntabwo atwite, yewe twakubeshyaga. Ehe, icara hariya. Nana, njye Ntabwo twaryamanye, yewe ntabwo nkubeshye, ntabwo nkubeshye, ni ukuri kw'Imana chérie. Ubu se twaryamana gute? Dore ukuntu ubusobanuro urakajwe n'iki? Icara aha ngaha. Ruga, Narabimbwiye ko wowe wavuze ngo tuzaryamane, ngo turyamane. Ntabwo rero shese sirabuza Keke, n'ubu. icara aha ngaha. Dore mbese. Nana, reka nkubwire, njye mujye mureka imikino Dore, nk'iyo dore, ngiyo. Imikino se? dore. Njye ntabwo nkunda Iyihe imikino. mikino se? Njye sinkunda Iyihe imikino, mikino? ntabwo nkunda imikino. Ahubwo wajya ureka imikino. Ahubwo wajya ureka imikino, nta mikino imikino. Wagiye umuntu mukuru, wowe umuntu mukuru. Uzagende hehehe. Nana twarasangiye, arabimbwira. Uri mu Akubwira iki? Uwamubwiye iki se wanjajwaho? Njajwa ni wowe. Njajwa ni wowe utagira ubwenge. Utagira Utagira ubwenge. ubwenge wowe, uri muzima wowe? Reka mbabwire rero. Umukobwa yifashe. Umva, byari prank. Arifashe. Usakuze rwose. Arifashe, aranyicarije, ati rero ndabona ko wabuze umugabo byaranze, ariko nanjye ntabwo wapase wafata rwo akagutera inda. Ndamuhakana, ndamubwira ko uri muzima, ati njye ndi muzima. Dore isoni, ntiwabinyibwire se cyari turi mu kabari? Dore isoni. Nta soni. Akarenze imi kariya ngo akarenze umunwa. Karushyira amagara. Karusha ihamagara, ujye ucunga ururimi rwawe. Mwiciraho imigani rero. None ibaze iyo Ntabwo wabivuze. ibaze iyo nkanjye wabwiye mukuru wawe, ukabwira Dore undi umunwa, mukobwa dore wo umunwa, dore umunwa, hanze. dore umunwa, seka. Ukabwira undi mukobwa wo hanze. Tugabanya umushinga, dore umunwa. So waba unanze se? Njye reka nkwibarize, ibaze ibyo Ntabwo wari mukobwa unanze. rero wo hanze. Mutanga heza. Ngo njye kwanana. Uwumvaga njye Ubundi se n'umugabo kugira wawe. muri kwivugisha, murimo kuzanamo ibintu by'amaburage n'imikino, cyangwa murimo muranyobya, munyobya, ari n'ubundi mwarabikoze. Ku buryo naryamana na Rugaba se? Njyewe mu bagabo bose buzi Kigali nkaryamana na Rugaba? Ko Ruga, reka nkubwire. Chérie, ntabwo nakora icyo cyane. Sha Rugaba, nsanze wararya Push mwarabikoze. aho ngaho. Ubu se nibwo tugiye kwiga kujya gukora amahano mu muryango Njye umwe? nkaryamana n'uyu mugabo wawe, njyewe sinaba ndi muzima. Ahubwo ujye umenya ubwenge, umenye ko wakuze, wubake, uri muzima. Ibaze ubwo ari nk'undi mukobwa w'isadunda abana b'i Kigali, ugasanga nta n'imikino afite. Hari igihe uzasheta umuntu ushaho, ukamusheta, bakamushikura. Sheta umugabo wawe, nta soni. Dore iyo mirongo ukuntu kari kayigeze ngo. Yego, arantutse wa uko mbaye indaya. Eh? Mbaye indaya, arantutse, aranyandagaje aha ngaha, ahise yiyambura ko ndi Tuguciye mukuru we. amande. Amande se agenda ate? Ariko mwebwe muranca amande. Tuguciye amande. Tuguciye amande. Icyo kintu wowe urumva wakwumva gute? Miss Wese ko Ndaya. wamwica cyangwa ukamubwira ngo ntabwo azarya namukure. Kandi yari sérieuse bya danger, umva, yarambwiye ati njyewe twasangiye byose, njyewe ntacyo. Erega nanjye yaranyinje, ambwira ngo ase nk'urankana nanga byaranye nk'umuntu wo mu muryango nuwahe, ngo we ntitukatsindwe n'Imana. Yumvishe Mbona n'abikozwa nyumvire nk'ayo mahano abishyira ku kuko ruhande. Njyewe nakwinjije Nyumvire he? nk'ayo mahano. Turyamye ari nijoro. Me? Wowe nyine. Njyewe? Wowe baringa bazanga. Ego keke we. Nyumvire nk'ayo mahano n'ukuri kw'Imana. Ahubwo uzajya ubeshye. Tuguciye amande. Agenda atari. Umva, tuguciye amande. Uragura. Yikize. N'utanu uzongera. Ngo nishyure, uradusohokana kandi wishyure amafaranga. N'utanu uzongera Reka amafuti dukine yawe. imikino. Muzibeshye mukina, ahubwo mwebwe imikino. Wowe ukuntu abagabo Ariko bajya bavuga ngo kimwe Oya, turakubonye nutubona. Wowe ukuntu abagabo babuze ugakina n'umugabo, nta soni. Bajya bavuga ngo nta mikino ikina igana mu nka, ariko niko bavuga. Umubwira ijambo rizana nawe. Abagabo barabuze. Abagabo barabuze N'ufite ugakina n'umugabo we, nta soni. umukomereho. Nyine bavuga ngo iki?